Uyu munyerondo witwa Mboniga Binusa wo mu mudugudu wo mu murenge akagari ko mu Gatare umurenge wa Mugesera ukomeje kurembera mu rugo avuga ko kuwa gatanu aribwo yatemwe ikiganza mu gihe yajyaga gufata abajura bibaga inanasi mu mirima y'abaturage ngo ari kumwe n'abagenzi be ubwo babagotaga umwe mu bibaga inanasi ngo akabwira mugenzi we ngo amutema akaboko ngo ari nako bakomeje gutabaza bari batangiye kumutemagura mu mutwe avuga ko kandi abamutemye ari abasore babiri harimo uwitwa Mugenzi Yusuf akaba asaba ubutabera abo bahungu babiri bamutemye bagafatwa bagashyikirizwa ubutabera twari irondo ry'umwuga ubwo rero birangije n'ubundi bisanga hari umuntu wari umanutse agiye kurara ku kiraro cyiwe abona abajuramo bariya mu masite y'inanasi ubwo birangije n'ubundi aratuhamagara ati muze murebe aba bajura bo bahora bababwira baziba za nanasi ati muze murebe wenda turanabafata ubwo tugiye rero n'ubundi bisanga babajura bari bamaze kugwiza kubera babonaga ubutoroshe aragenda bahura n'aba bahungu nyine batubwiraga yuko barimo barangije barabatuta bashaka kubatema ubwo turagenda turahata igihe no mu gihe tutarahagera tubabona ahantu twitsimba ahantu babaje batunyuraho bazamutse kwiba izindi nanasi ubwo mu gihe umuhungu wo twateye kumwe ari kumbwira ati rero reka tubafate ntabwo atari ari abantu ntabwo twabashobora ahubwo reka dushakishe n'abandi baturage nka babiri baze badufashe kubafata naho ntabwo twabasatira ngo tubafate ngo badutema ubwo rero uwo muhungu nabyarazi ubwo ngubwo nibwo baje baradufasha aho bazazira tubona nanone bamanukanye inanasi kunuza ku mugamba w'igiti izindi zose bazikwije ubwo rero birangije twebwe turi imbere turabahagarika tubahagaritse batura hasi bya binanasi bari bafite bahita badutarika ngurikira mu maso batwereka umuhoro baza babukaraga ubwo mu gihe turi guhunga natwe dufite za nkoni zo ku kazi mu gihe turi kuyibereka zo ntizibakange noneho bahugira rero kutwereka umuhoro babanza gututa umwe bamugushana umuntu uza mu muceri aratebera ubwo hazajya kuviramo asanga cyamuvuyeho n'icyamutemye undi yamuhuruye ubwo uwo wari ujya gutema uwo nguwo bita neza abarampindukiranye aza kurebana nanjye ubwo mu gihe ari kunyunga itoroshi mu maso ankaragiraho n'umuhoro mugenzi we rero aramubwira ati ngo giteme arangije abarantemye amanza ankuraho ukuboko ankuyeho ukuboko ngiye kumva n'undi muhoro wa kabiri mu mutwe nabo barawunkubise abo ukeka baba baragukubise n'inde nande ni mugenzi na ngabo mugenzi irindi yitwa nde yitwa Yusuf Mugenzi undi yitwa ngabo Yisonga irindi naryo nzi niwe murumuna wiwe mutoya wavuze ati abwira mukuru ati giteme icyo ngicyo giteme ariko kandi niko ari kurwana n'abandi nawe abereka umuhoro n'itorosha yibacana mu maso gusaba ko bambonera abo bantu nanjye bakabahana bamwe mu banyerondo bari kumwe na Mboniga Binusa ku burinzi ari nabo babanje gutabazwa n'abaturage babwiye BTN TV ko abasore babiri basanzwe ari abajura muri aka gace banasobanura uko byabagendekeye kugira ngo mugenzi wabo Mboniga batemwe ikiganza dore ko harimo havunikiye akaguru mu gihe bahungaga aba bajura baje kudutabaza nk'abaturage hanyuma turagenda tugezeyo twice hasi nyine turi hasi ubwo baraza njye wari ufite agatoroshi ka telefone ngo njya gutya mba ndabataritse mbataritse ubwo ngo ahita atangira akaraga umuhoro cyane aho ukaraga ari kuntera ubwoba ukaraga na zimwe ahita zitura hasi gutya zimwe muri uruhande neze muri uruhande uruhande rwa rumena anasa zituye hasi ahita narika afite itoroshi ikomeye cyane ifite urumuri kuko kandi kanjye kaba kaburiyemo aza akaraga umuhoro n'izindi zituye hasi azaruka ngo agiye kunema mbonye ko agiye kunema mpita ndeba imbere kuko nahise ndeba imbere we afite itoroshi amera nk'ubona arikiye imbere ndiruka ari kunuta ubwo ndagenda nayo nta kindi narahebanyije no mu muce ndagenda nikubitamo ngerwa umungumu gutyo mbura rwitsimbura ngo nkomeze numva ruguru bakomeje gutendura ubwo ahita asubira inyuma icyakorwa cyiza cyabaho ni uko bagaragara bakaza bakajya imbere y'abaturage urumva abaturage nabo bakaba aribo babihanira cyangwa se na leta ikagira ikikora kuko ni ibintu bikabije hano mu mudugudu ubujura bwo nibwo bukabije cyane kuko tubazi ubujura kuva kera nibwo twamanutse ndamanuka tugeze mepfo nibwo bahise badutungura tutazi ko bari bageze naho ngaho twamanukiye baba baratwaraze umuhoro baradututa ndinda ubwo mu gihe nikubise hasi ndinda kuvundika hano mu ivi
ugasigaye ubwo ngo nuko nikubise nubwo ahantu ho bategereye babaranemye ikibazo cy'ubujura cyo kirakaze n'amatungo magufi ya na ukiyororo nkabo ngaho gusaba baba bakoze nk'ibintu nk'ibyo ngibyo bari bakwiye gufatwa bagahagaritswa imbere y'inoze y'abaturage wenda bakababwira ati ba bantu banyu twabafashe bakatubwira icyo bagomba kubakorera Umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage Madamu Kirenga Providence yabwiye BTN TV ko icyakozwe cyihutirwaga ari ukuvura uyu munyerondo Mbonigaba kandi ko bazakomeza no kwita ku buzima bwe ni mu gihe ngo inzego z'umutekano zirimo na RIB zikomeje iperereza Ibyo koko mu murenge wa Mugesera mu kagari ko mu Gasare mu mudugudu wo mu murenge itariki 11 z'ukwezi hari abanyerondo bari mu kazi ubukerera babona abajura bari kwiba inanasi n'abahungu babiri bavukana genda babegera ariko bahamagara n'abandi baturage babonye rero barirukanka ariko umwe muri bo asa naho ahunga ariko arajijisha birukankira kuri wa wundi umwe mu bari birondo arangije amutema ikiganza kiwutugagari no kugira ngo ajye kwa muganga ikigiye gukorwa ni ukugira ngo abaganga tuzume barebe niba nta kindi cyakorwa ibyo twavuganyeho n'abaganga hanyuma no gukomeza kumuba hafi kugira ngo ikibazo yagira twe twamufasha nk'umuyobozi Urumbonigaba bavuyeho ikiganza kikaba cyaramaze no gushyingurwa arembeye mu rugo mu mudugudu wo ku murenge abaturage bakavuga ko bahangayikijwe n'iki kibazo cy'ubujura muri aka gace kuko ngo uyu Mbonigaba abaye uwa kabiri mu batemwe muri uyu mudugudu Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Nyamagana mu mudugudu wa Bumbogo haravuga inkuru y'incamugongo iyo umuturage witwa Guhitonze Jeannette witabye Imana ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 2021 nibwo ngo uyu mubyeyi yagize igitekerezo cyo kujya kwa muganga muri gahunda yo kuboneza urubyaro maze ngageze ku kigo nderabuzima cya Kigoma ngaba baganga bamuvura nabi maze biza kurangira yitabye Imana Aba ni bamwe mu baturage batuye muri aka gace baganira na BTN TV bababajwe no kumva iyi nkuru mbi y'uyu muturage wagiye kuboneza urubyaro maze bikaza kumuvira mu rupfu aha abaturage bakeka ko ngabaganga baba baramurangaranye maze ngakaza kuhasiga ubuzima twahuye n'ikibazo cy'umumama mugenzi wacu yavuye mu isantere yacu agana ku kigo nderabuzima agiye kuboneza urubyaro amakuru atubwira ko yari agiye kuboneza urubyaro bwa burundu agezeyo rero kumva ngo ikinya cyamuhezemo byarangiye yapfa ariko wa kane ngo bababwira ko hari abaganga b'inzobere bazaza gukorera ikigoma aravuga ngo babaye randevu yo kuwanda wa mbere rero mu gitondo twarahuye ndamubwira nti se ni ugiye hahandi ati ngo ngiye yewe nigenda nimbona bikubereye byiza natwe tuzajyayo ahubwo naje kwakira inkuru mbi umugabo we yaraje byageze mu masaha ya nimugoroba arambwira ngo baramuhamagaye ngo umugore we ngo yagiye muri koma abo rero twaje guhurira ubwo nongeye kumuhamagara kuri telefone arambwira aterega umugore wanjye bamufungishije siparadara ku maso akarengane kacu ni uko umuntu yagiye kwa muganga ari umuntu muzima nta kintu arwaye hanyuma akagirira ikibazo kiwe mu by'ukuri mbona amakosa yarakozwe n'abaganga yagiye ari muzima ari muzima rwose ahetse uruhinja rwe abo baturage bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi gukurikirana iki kibazo cy'intandaro y'uru rupfu ndetse n'abaganga bakekwaho kurangarana uyu mubyeyi bakurikiranwa n'inzego z'ubutabera avuye hari muzima aragenda yinjiramo ari muzima amaze kwinjiramo nyuma y'amasaha umugabo abona bamuzanye bamupfutse amaso umunwa amazuru mwese ubwo urumva atari abaganga kandi n'abo baganga bakwiriye kubakurikirana icya mbere tubanza gusaba yego ni uburenganzira bw'umwana yasize uruhiri kugira ngo abone aharererwa kuko umuryango we urakenywe cyane ikindi cya kabiri ni uburenganzira bw'umugabo gukurikirana umugore we akamenya ikintu cyamwishe buryo ki umuntu bagiye kumuboreza urubyaro amabwiriza atubwira ko undi mugabo n'umugore bajyana we rero bamubonesha urubyaro kigeze ajyana n'umugabo Nubwo aba baturage bavuga ko ngo baguze isanduku yo gushyingura nyakwigendera ngo bategereje ko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango babazaniriye umurambo bakawushyingura none hakabashize icyumweru uyu murambo utarashyingurwa ibituma abaturage bakomeje kwibaza byinshi n'impamvu ngo badahabwa uyu murambo ngo bawushyingure urumva ntituba duhari ntituzi ibyo abaganga bakora none n'icyo twasaba nuko mwadufasha
kubera ko yari umukene kandi yirwanaho akoranya akabyizi ari mu nzu y'ubukode nako gahinja asize umugabo we nta kuntu afite mukare ukuntu mwadufatirira ufasha tukabona n'uriya murambo wacu tukawushingira nk'uko tungana uko iyi cyumweru cyose cyose kirashize leta turamushyingira twebwe icyatumye atatugeraho byatewe n'intege nkeya zo kujya kumuzana amafaranga se yava hehe. Aba ni bamwe mu babyeyi baganiraga na BTN TV batuye muri uyu mudugudu wa Bumbogo bavuga yuko ngo batazasubira ku kigo nderabuzima cya Kigoma yewe ngo ntibazongera no kuboneza urubyaro kuko ngo ibyo babonye kuri mugenzi wabo yahaboneye hari agahoma munwa gusa yagiye kuboneza urubyaro bikarangira ngaho asize ubuzima birarangiye ninde se uzasubira kuboneza urwo rubyaro ubu se nk'uyu ureba akagahinja asize wabona ibibaye kuri mugenzi wawe ukajyayo ntizongera no kubikinisha ibiraha byo kuboneza urubyaro rwa burundu se mugenzi wacu natwe tuba tugiye kurebera haragiye ubwo twebwe twamenya bimeze gute ntabwo byoroshye ntabwo tuzongera kuboneza urubyaro ahubwo kuboneza urubyaro kubera ko niba mugenzi wacu yaragiye akavayo se urumva njye nagira icyizere cyatuma njyayo nanjye bakamboneza urubyaro. Ibi byatumye tubaza ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo tubabaze byinshi kuri iyi nkuru by'umwihariko kumenya impamvu uyu murambo umaze icyumweru utarashyingurwa kandi abaturage baraguze isanduku kugeza aya magingo bakaba batarashyingura uyu nyakwigendera. Ibyo kuba atarakurikiranywe neza n'abaganga byo ntabwo mbizi ariko icyo nzi ni uko hari umudamu uherutse kwitaba Imana witwa Uwitonze Jeannette mukurikirana babonaga badashoboye niko bigenda mu buvuzi ariko bijyanye n'icyo aba yarazize numva twategereje twagihabwa n'inzego kuko ikirego cyageze muri RIB umuryango we yagiye kurega muri RIB niwe barimo bakurikirana nabo barimo bakurikirana bagenzura umurambo nibo batanga amakuru nyayo ndumva twategereje ntabwo umuryango twawutererana n'undi muturage wese ufite imibereho mibi turamukurikirana tukamuba hafi. Nyakwigendera Uwitonze Jeannette yitabye Imana afite imyaka 34 ndetse akaba asize abana 4 harimo n'agahinja asize gafite ukwezi n'iminsi 10 gusa ubwo twakoraga iyi nkuru hari amakuru ashyira BTN TV ku murambo w'uyu nyakwigendera wagiye gukorerwa autopsy ngo bategereje kuzashyingurwa. Iyi ni BTN TV ku nkuru y'akababaro k'uyu mubyeyi wagiye kuboneza urubyaro kwa muganga ariko bikarangira hasize ubuzima. Nje ndi Mahoro Samsoni ndi mu mudugudu wa Bumbogo aha ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 3.